Yoke Detox Ngoma Jana Presents, ndacyakugezaho neza cyane. Sasa mugenzi, Tom Cruise, indirimbo yiswe ngwiki? Ubuziraherezo. Okay, sikiliza. Okay, Detox Presents, Ubuziraherezo niyo ndirimbo. Sikiliza, disi ni nk'igihome, urukundo ni nk'igihome, buriya ni nka gereza. Buriya urukundo mugeze umuntu rugiyemo, kugira ngo azaruvemo biragora. Ubona urujyamo gusa, ariko kurusohokamo uzabimbaze. Yeah. Mugenzi, Tom Cruise niwe muhanzi, niwe ukugezaho neza cyane. Indirimbo yiswe ngwiki? Ubuziraherezo, Ubuziraherezo. Ariko nanjye mba nkavuga nirya shawe, ariko etata we, Detox Ngoma Jana niwe ukugezaho neza cyane. Akarimo ni akakera keza cyane mugenzi. Akarimo nk'aka ngaka nubwo kuzaba gacikwa muri Detox Presents, bazaza kugezaho neza cyane tano kwa tano, sibyo? Ibintu bigiye kuza biba uburyohe, nakubwiye. Detox agasobanuye. Okay mugenzi, akarimo kiswe Ubuziraherezo, Ubuziraherezo. Ati rwose ubuziraherezo, forever and ever. Aya Tom Cruise niwe muhanzi, niwe ukugezaho neza cyane. Detox Presents niryo uri kumva aka kanya rwose, niryo riri kukuryohereza tano kwa tano. Okay. TikTok wankurikirana, yewe WhatsApp nayo ndahari, yewe Facebook naho ndahari neza cyane, hose ndahabaye, ndahataramye. Mugenzi rero, uramutse ukeneye kumvugisha, nyandikira kuri WhatsApp, nomero naraziguhaye rwose. Ndabizi neza muba mwanazibonye kuko murareba cyane, ndabizi neza amaso yanyu ni mazima. Rero ukanyandikira, cyangwa se niba ushaka no kumpamagara rwose, ukeneye kugira ngo ngire rwose ukuntu tuvugana, nabyo ntabwo uhejwe, nabyo rwose urabyemerewe, hamagara nta ribi. Yeah. Nomero ni 0784083770, ugahita unyandikira kuri WhatsApp, cyangwa se waba udafite umwanya wo kwandika, wumva ushaka kumva n'ijwi ryanjye ukuntu riturika rituragurika muri telefone, ntabwo bikuje kuba wampamagara. Okay, sasa Detox Presents, okay, kukugezaho neza cyane, nibwo butumwa nahawe na no hejuru we, kugira ngo se rwose nkugezeho ibyiza wishime, kuko mbere ho rwose kugira ngo ngushimishe nta bintu byinshi, murabizi neza cyane rwose. Ngewe ngomba kugushimisha wabyanga wakunda, kuko nicyo kintu ngewe naremewe, kugira ngo ngushimishe. Ego, nakubwiye mugenzi, ibintu bigiye kuba bya byishimo gusa. Detox Presents, nakubwiye mugenzi, ndahari neza cyane wese kandi wese wese uko nakabaye. Ntago ari umutwe, ntago ari amano, ntago ari iki, byose birahari, birahari kandi ku bwawe. Okay. Ndahari wese kugira ngo mushimishe. Mugeza akarimo kiswe Ubuziraherezo. Tom Cruise niwe muhanzi, umuhanzi rwose umunyempano hatari, ni umunyempano kuko rwose ni kutoka zamani, muramuzi neza cyane. Uyu ni nawe winjije mu muziki uwitwa Bebe The Ben, The Ben. Ibyo se mwari mubizi? Niba mutari munabizi rero mubimenye. Tom Cruise, Tom Cruise umu legend, ubu ngubu ni umudogiteri, karafashwe. Iby'umuziki ntugire ikintu bimubaza, ubu ngubu asigaye ari umukire kabuhariwe yake.